Reka ngushengere wabishatse. Nuko inka zigeze zone burengero zonu ubwone bukanze umugabo abagira neza bo mu batabana inka baraziburira zirahunga nuko ingoro zirera imbere y'abatega igihe zirungereye uwamatayo nuko rudahumana ya Rwambonigaba tamarira anyuze we yimuka mu mibende azijya ubwaje akaro zihiritse zirayica intambike y'amakombe bwaca rugomba mpiri karambya rikaba izina numviye ku mahamba uwagisha zawumanutse zikina irabyibuha inshongori iraribora nuko imera ibihaza inzira guhinyuka iraribora inka yakaba yirwengwe yakayisira imera ibihaza izo nka zirabyagiye ku mucaca nashatse inka yonkorera ikizama ariko yaragitsinze rubundura. Reka ngushengere ikimudugudu ariko akajwiga wo mu basango ngo akaba akajwiga wa Kanyamandi nuko cyakivura nyamwinshi cyaguye gihombagurika nuko abashumba bidoye imitima iraza ico gihe benshi biyemeza kumanura nuko benshi biyemeza kumanura nyabuneka amamereti naragize ubwoba ngo uzonshenga ngize Imana wamanuye mbere nuko ubwatsi bw'intutsi bumera ico gihe inshura y'umusaza ndayigoragora nuko inshura y'umusaza ndayigoragora ariko mbonye zigiye guhengeka ndazimanura izo nka zitaha muri Muramba sasaba n'ibirenga nuko zisumirana bidashorwa ariko hari umusozi ukunda kurambanya ukaba umusozi ukunda kurambanya zitaha kwa Gashishiri mwene Gihame akaba marume w'umusaza ariko akaba umugabo utazi neribanga nuko zihindari zimaza gatatu ngiye gusuzuma mu gitondo nsanga habyaye indinganire y'igaju ico gihe niyemeza gusiba igihe bukeye ari nko kuwa kane izo nka zarimutse zirakunga nuko zonkerwe fangeri mu batsimba zicaha abana bo mu batsimba abanyamakarayi barahagarara zirya ibigori biri guheka zirya n'ibishimbo biri ku makobe nuko zirabona zona ruvuna inkingi ngo kuko zankoreye iyo migabo tuhatanga inzoga mu macupa nuko tuhatanga inzoga mu macupa zitako bandoni wagafaranga igihe bukeye ari mu gitondo izo nka zongerwa kwa Kaganzo saa sita n'ibirenga zahuka kwa Masake akaba Masake wo mu basangwa ariko akaba umusangwa akaba umukariza ntabwo yazizimaniye mu gasero ahubwo yazihaye na Rwizihira inka ikaba zikaba igitsitsi nuko ikaba iyo muzambere ikisama vuba nuko zisumira kwa Bihinkuru zarawukasu zirantaka igihe zigeze kwa Kinoza zirakina nuko rusugirirwanira inzira na nyina zica kwa Kabage mu mutambo zica ku mashuri bari gusohoka zica ku mashuri yo kwa Bagatsiri abana bazirebera mu madirisha nuko zisumira mu batabana zitahira urw'imuderi nti n'ubu ndakinge nagwigera inzovu data ko ari kavunju naze ku umwita ngaruye u Rwanda mbona ko ari izina ry'urusange namwise Kibumba rugo ntiyagwicaye mu rurarema ngo uko mbashengeye inshuti zanjye. Nukuri sane geyuwa mama. Nkundira nkangara ariko ngukengera ka gashyengo kandi urankengera ka kandi. Burya kera inka zitarara agizwa amakuta zikiri mu rwizihirwa ya Naniya, ikaba inka yanywanye ikiraho kinini tahije marume mwamaganira bune aye rutete nganizi ibyara ntagishobora abantu ibyaye ntakibemeza ndayihamana abanyabihisha mu rusasa ibyara amasayigohe yakavano mutumungura mwe murambaze haye rubamba ziri burinda maze n'abasesera zihintama imbwa zayitoraguye inyamiyaga yabonye aziberewa aziha inkusi mu kinyishora kuri mushwaro yicira imbitsi inyuma ya nteko ntigabo n'irya nyina rwizihirwa zikaba marusogota na ya rusera ikaba inka rutambi ikayazihaye ningwe bigirinda munani gitiyo na nubu ntarakugwa kubarabara nuko nkengera inka nkubwire ahandi ndagishaka. Reka ngushengere inshuti yanjye, reka nkubwire igihe kirageze. Reka nkubwire igihe kirageze, nuko ndi kera tukiri Kongo twumvise inkuru nziza iturutse i Rwanda ngo bemeye nibatahe nuko turamereye ndaduheka naho twangushe ndadushahika. Nagiye kugera ingungu ngiye kugira Imana mbabona sipera ariko imodoka ndayuriranjyana umugoroba kubakubye ngeze Karuba ijoro ryaguye tugeze Isake tukabana n'inshuke z'urucakacaka n'abakecuru buruje. Icyo gihe twiyemeza kurara turara munsi yo mu muhanda igihe bukeye ari mu gitondo Imana rugira byiza turenza abagira nabi bo ku mugunga burya benshi bagiye bahasiga agatwe. Igihe twigereye kuri Goma bambazi ibyangombwa ndagamira ntiburya ibyangombwa nabirangirije ku mushaki. Igihe twigereye ku mupaka basangiza amarere ziranyakira ariko bwari bwo bwa mbere bwo kuhagera bampaka aringitika rufunika natwaduhungure twamayizori nanga kutwanganda twakira kuko bwari bwo bwa mbere bwo kuhagera. Igihe bukeye ari mu gitondo haza nyirakibyeyi yayindi nzizi zicyura impunzi nuko ndayuririra njyana ariko ntabwo nayitereje amafaranga. Tuzamukana kuri Mahoko duca mu makoni ya za Nyakiriba igihe twigereye ku kabari ariko dutinda gato mu bigogo turi guhana amasho n'abagogwe nuko nzamukana kwikora kwikombe nibwo nasumiye mwijenda. Igihe twigereye cyamabuye imodoka itenda iganurwa i Kigali najya nasumiye kunanga kw'abamarume b'abasazi wabo bacunana amasuhuko nikizu utwondo turi ku maguru buno ndatuye kumukamira ni mu maremba agana igishwati ni mu mitazi ya Karisimbi mbafite ibyeyi jikamwe itazize nabonye yambutse amazi kabiri ntiburya nyita ruzira kuvuka yamburisha abana gushungamiriza imburiza abana kugenda mu mazu nuko inzira yabishuza irayifunga ariko buno narabihinduye mu gishengo. Ifite inka yambutse amazi gatatu, yarahabimbuye kwitongo, ni kwitongo ryo kwa Kavunjo. Bigatuma avuga ngo impeta zagaruja Karinzi, buno zirabyagiye ku Karinzi. Kavuga ngo mfite ingweba n'indangamuntu, ntabwo ndi ingurube njya nsorano mu karere mfite Akarinzi, hagati y'akarere ka Rubavu na Nyabihu, ingwija yabera udusarasi nguko mbashengeye inshuti zanjye.